Abaturage b'umujyi wa Kigali, turabibutsa ko ibikorwa by'imyidagaduro n'ibihuza abantu muri rusange bibujijwe muri iki gihe cya Guma mu Rugo. Niyo mpamvu bw'imikino ya CHAN gikomeje muri Kameruni, dusaba abatuye umujyi wa Kigali ko mukwiye gukurikirana no gushyigikira ikipe y'igihugu Amavubi ubwo izaba ikina, mutanyuranya n'amabwiriza yo kwirinda coronavirusi no kuguma mu rugo. Muributswa kuguma mu ngo zanyu aho kwirara mu mihanda igihe habayeho intsinzi, nk'uko byagaragaye hamwe na hamwe ku ntsinzi y'umukino uheruka. Umujyi wa Kigali urabamenyesha ko uzahirahira akarenga ku mabwiriza ya Guma mu Rugo azahanirwa kwigomeka. Byumvikane neza, mu gihe twaba dushyigikira cyangwa se twishimira intsinzi y'ikipe y'igihugu Amavubi, uzarenga ku mabwiriza yo kuguma mu rugo akajya mu mihanda guteza akavuyo no kubihamagarira abandi azabihanirwa by'intangarugero, kuko kwishima ntibituma uburenganzira bwo kurenga ku mabwiriza ya Guma mu Rugo. Dushyigikire ikipe y'igihugu Amavubi kandi tuguma mu rugo. Shishoza, tuzatsinda. Ubu ni ubutumwa bw'umujyi wa Kigali. Sugira tuzatura mu Rwanda, sugira nase turwaye byose byose byose, sugira nase mu kwita ingagi uzagenda uyita Sugira, sugira nase Nyagasana azaguheke, sugira nase ima uzajya mu ijuru udapfuye, sugira nase nkwaye byose harimo na RwandAir. Wewe.